I'm going to go to the house. None sa jama uyu no muzi kwambwiraga mani ni telefone ndayizanye ariko nayibonye iyi si ni telefone nese ari gisigaye itayi byaro kumaze weho pe nayizanye wa ubwo ndahamagara ribu mbwira hano kuri rori ndagaswa Shamwana ahubwo ndabizi imizigo yawe yose abari fake ubwo tuzongera kunza imbere unzani imizigo ya fake nk'iyi ngiyi mwana cyenda mwana hori ni ga ya fake koko aho mutindi yanitse nirif Nyana imbwa nayinzika ingaburiye none nayitwaye ubusa